Haleluya, haleluya. Nibwo urukundo yaje kudupfira. Yo, rumara ubwoba rutumarira. Ubimenya ubwishimo
urubyiruko turarusengera tuzamuye ibiganza ntabwo twabigenza. Amen, amen. Sengera urubyiruko rwacu. Amen. Imana izi kingura umuryango cyangwa igakingura umuryango. Amen. N'ibintu bibiri, Imana izi kingura umuryango cyangwa igakingura iki? Umuryango. Umuryango uzi uwinjiramo. Winjira mu muryango ugasanga mu muryango. Wasanga mu muryango ugasanga urimo ubutunzi bwose. Amen. Kwatuye umugisha Mana ya kuri iyi miryango. Uzi impamvu yatuzanye hano? Cyangwa urubyiruko rwo muri kano karere. Hari abatarakira Yesu ngo bamwakire nk'umuremyi wabo n'umukiza w'ubuzima bwabo. Kandi Mana yacu dusagaguye imigozi ku miryango. Amasezerano bafite uyabasoreza kuri Imana. Nta wundi wayasohoza. No one, ntawe. Abajene benshi babuze icyerekezo ariko bagihabwe mu izina rya Yesu. Dukubise hasi ibintu byose by'imbere amasezerano ya benshi. Abenshi barayakabakabye ntibayasingira, ariko turatuye mu izina rya Yesu bayasingire kuko uri umuremyi wacu kandi uvugira neza. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Dukomere Imana amashyi. Amen.